Nshuti zanjye bene data n'abantu mwurikira bwa mbere mwese ndabaramukije mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ubuntu amahoro n'imigisha biva ku Mana Data wa twese bikomezwa kuri mwe mwese ndetse n'abanyu bose. Ikaze rero aho nanone tujye kuganira ku ijambo ry'Imana, ariko mbere yuko dutangira reka tubanze twerekeze Imana. Data wa twese wera dukunda tuyarengeye mu ijuru, turagushimiye kubw'uburinzi bwawe budahwema kubana natwe uko bukeye n'uko bwije. Tugushimiye kandi imigisha udahwema kuduhera ubuntu. Tugushimiye imbabazi zawe zihora kuri twebwe, atari uko tuzikwiriye ahubwo kuko uri urukundo. Icyubahiro n'ikibi cyawe Data. Turakwinginze ngo muri uyu mwanya tugiye kubumbura ijambo ryawe, utwoherereze umwuka wawe wera azabane natwe twiyoborere, adusobanurire, duheje ikirogoya yose mu izina ryawe rya Yesu Kristo. Kandi tukwinginga ngo amagambo tugiye kuganira utubashishe tuyabikire mu mitima yacu kutagucumuraho, atubere impamba muri uru rugendo, maze ubwo uri hafi kwerekanwa uzasanga tukwiteguye. Hamwe n'ibyo tutagejeje intekerezo kandi ari ingenzi, tubyambaje tubyingingiye kandi twizeye kubidera ubuntu urakoze Data. Amen. Abantu bazakubona bakwange bitewe n'uko uri umunyamugisha, bazagambirira gukora ibyatuma utsindwa ugerweho n'ibyago kandi babisohoze. Ni igihe cyo kuba maso, gukura ibyiringiro ku bantu tukabishyira ku Mana gusa, kugira ngo tubashe gutsinda ibigeragezo n'imitego by'umwanzi Satani n'abakozi be. Amagambo tujye kuganira uyu munsi ashingiye mu gitabo cyo kubara, guhera mu gice cya 22 kugeza cya 25. Mu gice cya 22 hatangira hatubwira uko umwami w'Abamowabu Balaki yabonye aho Abisirayeli bari babambye amahema mu gihugu cy'Imowabu hakurya ya Yorodani hateganye n'i Yeriko. Abamowabu batinyishwa n'ubwinshi bwabo, bakurwa umutima n'Abisirayeli. Umurongo wa 4 wo mu gice cya 22, Abamowabu babwira abakuru b'Imidiyani bati, none uyu mutwe uzarigata batugose bose nk'uko inka ikunuza ubwatsi bwo mu rwuri. Balaki mwene Sipori niwe wari ku ngoma Imowabu muri icyo gihe. Yatumyeho Balamu umuhanuzi wari uzwiho ko ashoboye. Umurongo wa 6 aramubwira ngo, nuko ndakwinginze ngwino umvumira abo bantu kuko bandusha amaboko, ahari nzabanesha tubatsinde mbirukane mu gihugu, kuko nzi yuko uhesha umugisha uhabwa n'uvuma akaba ikivume. Twihuse ijambo ry'Imana ritubwira uko ingabo za Balaki zoherejwe inshuro 2 kuri Balamu, zitwaye ubutumwa bwo kuza kuvuma ubwoko bw'Imana. Inshuro ya mbere Imana yangiye Balamu ko asubira nayo nazo, imubwira kutajya kuvuma abo bantu kuko bahawe umugisha. Ingabo zasubiyeyo zitajyanye na Balamu, ariko Balaki yohereza izindi ngabo z'abanyacyubahiro kuruta abambere. Bamubwira ko umwami Balaki azamushyira hejuru, azamuha icyubahiro cyinshi cyane, ndetse kandi ko azakora icyo ashaka cyose. Nubwo Imana yari yabujije Balamu ku nshuro ya mbere kujyana n'ingabo zari zabanje kuza kumutwara ngo ajye kuvuma abanyamugisha, hari akabizirikana ngo asezerere ingabo zoherejwe bwa kabiri, ahubwo azingingira kurara ngo yongere kubaza Imana niba yamukundira kujyana nazo kubera gushaka icyubahiro n'ubutunzi. Ijambo ry'Uwiteka rikomeza ritwereka uko Balamu atashoboye kuvuma ubu bwoko bw'Imana, ahubwo akabuhesha umugisha inshuro 3 bivuye kuri yo. Rikatwereka kandi nuko yababajwe cyane nuko ibyo Balaki yari yamusezeranije birimo icyubahiro n'ubutunzi n'ibindi byose azashaka atabihawe, kandi yarabishakaga cyane, maze kubwo kwanga guharinda mu mbi akamugira inama yatumye ibyago bigera ku bwoko bwayo, nubwo Imana yari yabahaye umugisha mu maso y'umwanzi wabo n'ingabo ze. Impamvu ibyago byageze ku Bisirayeli nuko bemeye ubucuti bw'abagore b'Abamowabukazi, bakemera no gusenga imana zabo. Umwami Balaki agiriwe inama na Balamu, uwitaga umuhanuzi w'Imana, kandi yarayiteye umugongo. Balaki yateguye ibirori byo gutambira imana zabo ibitambo, maze kuko Abamowabu bari bamaze kuba inshuti n'Abisirayeli, barabatumira muri uwo munsi mukuru. Abisirayeli bemeye ubutumire bwabo, baragenda. Bagezeyo bifatanije nabo mu mihango yabo irimo gusenga ibigirwamana. Kubera ibyo bikongereza uburakari bw'Imana kubwo kwica amategeko yayo, ayo yatubwiye mu kuva guhera mu gice cya 20
ku murongo wa 5, wa 3, wa 5 ndetse n'uwa 6 ngo ntukagire izindi mana mu maso yanjye, ntukabyikubite imbere, ntukabikorere, kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha, mpora abana gukiranirwa kwa base nkageza ku buzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga, nkababarira abankunda bakitondera amategeko yanjye, nkageza ku buzukuruza babo bibihe 1000. Nubwo Abisirayeli bari bazi amategeko y'Imana, bayarenzeho bifatanya n'abanyamahanga gusenga ibigirwamana, ariko ntibifatanije nabo mu gusenga ibigirwamana gusa, ahubwo batangira no gusambana n'abagore babo ku mugaragaro, ntibaba bakigira umutima uhana. Ku murongo wa 6 ndetse kugera ku wa 8 wo mu gice cya 25 ngo umwe mu Bisirayeli araza azanira bene wabo Umumidiyanikazi mu maso ya Mose no mu iteraniro ry'Abisirayeli, baririra ku muryango w'ihema ry'ibonaniro. Finehasi mwene Eleyazari wa Aroni umutambyi abibonye ahaguruka hagati mu iteraniro ngo yenda icumu akurikira uwo Mwisirayeli mu ihema, abahinguranya bombi. Uwo Mwisirayeli n'uwo mugore rimufata ku nda ye, mugiga ishira mu Bisirayeli ubwo. Imana ikeneye abagabo nka Finehasi bacyaha icyaha kandi bagahana abanyabyaha ku mugaragaro, kugira ngo ibyago bishire mu bwoko bwayo. Ibi byabereyeho kutubera akabarore. Ni mutyo tuzirikane ko nta cyadutse munsi y'ijuru, kuko ibyakozwe kera ubu birimo gukorwa, n'ibyabayeho biri kugaruka. Twirinde bene data, tube maso kandi duhore dusenga kugira ngo tubashe gutsinda ibigeragezo, tubashe gutsinda imitego y'umwanzi n'abakozi be, kandi tubashe no kurokoka ibyago bisiye abatubaha Imana. Umwanzi Satani n'abakozi be bari ku murimo amanywa nijoro, bashaka icyarimbura inyoko muntu. Ku bw'ibyo nta kanya na gato dufite ko kurangara cyangwa ko gupfusha ubusa. Nabonye ingabo zitata igihugu, nitegereje sinabona abantu. Natangiye gushaka uko navaho, kubona inzira ntibyari byoroshye. Uko nagendaga nshaka aho kunyura, nahuraga n'abantu bari mu ngo zabo, ariko bari abanyamwaga, abantu bikunda ubwabo, batari bitaye ku byari biri kuba, batashakaga no kumenya ibigiye kuba. Bashatse kuntangira, ariko ndakomeza ndagenda. Nenda kugera ku muhanda ucamo imodoka nkureba imbere yanjye, nabonye ibintu byanteye agahinda gakomeye ngira ngo twese twiteho. Nanyuze ku nyubako nini, hanze hahagaze abakobwa b'uburanga bwiza, bambaye ubusa cyangwa se bambaye imyenda igaragaza ibice by'ibanga. Bategaga abagabo n'abasore ngo basambane nabo, bakoshya abakobwa n'abagore kwifatanya nabo. Muri abo nabonyemo umukobwa umwe wari uherutse kubatizwa, wohejwe na mugenzi we bahoze bari inshuti mbere yo kubatizwa, amuganisha mu nzira z'ubusambanyi ahatwarira inda. Ubwo namubonaga yaraborogaga yicuza cyane, kuko atari afite aho kwerekera. Ntiyarizwaga n'icyaha yaguyemo, ahubwo yarizwaga n'ingaruka zamugezeho. Kandi bene uyu mubabaro wo kurizwa n'ingaruka zivuye ku cyaha cyazatewe n'icyaha ntutera umuntu kwihana. Nkiraha ndabinginze ngo tuzirikane aya magambo ari muri Yohana wa mbere, igice cya mbere umurongo wa 9, ngo ariko nitwatura ibyaha byacu niyo yo kwizerwa kandi ikiranukira kutubabarira ibyaha byacu no kutwezaho gukiranirwa kose. Tuzirikana kandi n'amagambo ari muri Yesaya igice cya mbere ku murongo wa 18, ngo nimuze tujye inama, ni ko Uwiteka avuga. Naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba birahinduka umweru bise na sheregi, naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama. Ni mutyo igihe tuguye mu cyaha, twe kubabazwa n'ingaruka z'icyaha, ahubwo tubabazwe n'icyaha, maze duhindukire Uwiteka, twature twihane, kuko yiteguye kutubabarira. Ntitwemere guheranwa n'amajwi twongora tubwira ko twasayishije imbabazi zitakiriho, ziracyariho ku muntu wihannye. Buretse ko hari n'ibyaha bitababarirwa, icyaha cyo gutuka umwuka wera ntabwo kijya kibabarirwa, niko ijambo ry'Imana rivuga. Nkomeje, umukobwa umwe ukiri muto ufite ubukire bw'isi yashatse kunkururira muri izo nzira, anyemeza ko nanjye nzabaho neza nka we kandi nkagira nk'ibyo tunze, ariko ndamuhakanira. Akomeje kunyinginga naramutonganije,
kubwo kumva ko amahitamo mabi yagize n'abandi bayakurikiza cyangwa se banyura mu nzira yanyuzemo bashaka ubutunzi. Bene data, abakabaye abarinzi b'urugamba rw'umwuka ndetse n'urw'umubiri, abakarwanya bagasenze, abakabaye maso, abarinzi nibo ndi kuvuga, kubwo kutaba maso kandi ngo birinde, bari kugwa mu mitego y'ibishuko by'ubusambanyi, kunywa inzoga n'izindi ngeso mbi zose zo gukunda iby'isi. Bari koshywa n'abantu bamwe badasiba amateraniro, n'abantu mu kanwa kabo bahozamo Imana ariko imitima yabo ikayiba kure. Bibiliya itubwira ko tuzamenyera abantu ku mbuto bera. Nyamara benshi ntidushaka gucukumbura mu ijambo ry'Imana itabaza, ahubwo twishimira gutega amatwi iby'abandi bateguye, wenda ari n'ibijyanye n'irari ryabo. Turi gukururwa n'ibitangaza bya Satani cyangwa se impano ze, akaba ari byo bituyobya. Imana itubabarire. Icyampa tukazirikana ya mvugo ivuga ngo ibishashagirana byose si izahabu. Nuko umwanzi Satani yaduteza imbere ibigaragara nk'aho ari iby'igiciro, nyamara biganisha mu irimbukiro, ngo maze tube maso kandi twirinde ndetse tugire amakenga kuko azatubera umurinzi. Nshuti bene data, ntitwihende, ntitwirare ngo twibagirwe gukora uruhare rwacu, kubera ko Imana yaduhaye umugisha, kandi ntikundire abanzi bacu kutuvuma. Dore impamvu tudakwiriye kwirara. Nubwo Uwiteka Imana yabujije Balamu kujya kuvuma Abisirayeli kuko yabahaye umugisha, naho abigerageje kubwo gushaka indamu, ahubwo akabahesha umugisha gatatu kose nk'uko Imana yari yabihamije. Nyamara kandi kubwo kutaba amaso kw'Abisirayeli no kutagira kwirinda ngo bazirikane ko Imana yangaga ko bihuza n'amahanga yasengaga ibigirwamana ngo atazabanduza ingeso zabo mbi, bikaba byabaviramo kurimbuka bamaze kwihuza nabo mu gusenga imana zabo, gusambana n'abamowabokazi. Batsinzwe urugamba rw'umwuka bitagoye abanzi babo kandi bagerwaho n'ibyago. Uyu munsi benshi turi gutsindwa bitaruhije kubera ibyo turi gukururwa nabyo, ibigaragara bya bindi Kristo yavuze ngo ibi muzabihabwa nk'inyongera, ahubwo mubanze gushaka ubwami bw'ijuru no gukiranuka, kuko ibindi byose ari inyongera. Nyamara bya bindi tuzongererwa nibyo turi kwifuza, nibyo turi guharanira, ubutunzi bw'isi n'icyubahiro, aho turi kujya gushima, tugashima ko twahawe ibintu bizashira. Umunyezaburi atubwira impamvu bagezweho n'ibi byago n'urupfu. Zaburi igice cya 78 umurongo wa 57 yaranditse ati ngo ahubwo basubira inyuma, bava mu isezerano nk'abasekuruza, barateshuka nk'umuheto uhemukira nyirawo. Reka twisuzume niba tutari gusubira inyuma, niba tutarasubiye inyuma, tukaba twarateshutse inzira y'Uwiteka tukamuhemukira. Bakundwa, ni igihe cyo gukanguka no kuba maso, ni igihe cyo kwimenya no gusobanukirwa umugambi w'Imana kuri twe. Ni igihe cyo gucukumbura mu ijambo ry'Imana, umuntu wese ku giti cye, kugira ngo tumenye iby'Imana ikunda n'ibyo yanga, maze dukunde ibyo ukunda, dukunde ibyo ikunda, kandi twange ibyo yanga. Ni igihe cyo gusobanukirwa neza urwango Satani afitiye umuntu Imana yaremye n'amategeko yayo. Ni igihe cyo kumenya no gusobanukirwa neza intambara iri hagati y'icyiza n'ikibi, ko ari ukuramya, kandi tugahitamo uwo dukwiye kuramya, niba ari Uwiteka Imana cyangwa niba ari umwanzi Satani. Ni igihe cyo kugenda imbere uko urugamba rwaba ruri kose, si igihe cyo gusubira inyuma, si igihe cyo gucogora, si igihe cyo gucika intege. Ni igihe dukwiye gusobanukirwa n'isaha turimo, ko tudafite igihe na gito n'umunota n'isegonda ryo gupfusha ubusa. Uburiganya umwanzi yakoresheje mu bihe bya kera ngo arimbure ubwoko bw'Imana, akoresheje umuhanuzi Balamu, n'uyu munsi buri gukoreshwa na benshi bakurikiye ibiguzi, barimo ababyakira
barimo n'ababitanga. Kandi ubu bwo biramworoheye cyane kubera ikoranabuhanga. Yabaga twese twazirikanaga ko ijuru Satani atikemerewe gusubiramo, nawe yifuriza kuzarijyamo. Icyo yakoresha cyose, uwo yakoresha wese, icy'ingenzi ni uko umugambi we mubisha usohora. Ndabinginze ngo tuzirikane urukundo Imana yadukunze, idukunda rwatumye itanga umwana wayo w'ikinege agapfa mu cyimbo cyacu twebwe abanyabyaha, ngo ishusho y'umuntu Imana yaremye itazibagirana burundu. Tuzirikane kandi imigisha Imana iduha buri munsi. Tuzirikane impano y'umwuka duhumeka ku buntu. Mbese hari icyo Imana yatwimye? Ibyo itaradukorera twizere ko nabyo izabikora. Twirinde muri byose, mbere yo kugira icyo dukora dusenge tuyiyoboze inzira. Ntitwibagirwe ibihe turimo by'imperuka, ko bamwe bihindura nk'intumwa z'umucyo, nk'uko shebuja wabo Satani yihindura nka marayika w'umucyo, ngo bayobye n'intore niba bishoboka. Nuko twisunga Imana kuko izatumenyesha imbuto zabo, kandi turinde kugwa mu mitego yabo. Tubike mbwira buri umwe nti tube maso, twirinde kandi dusenge mu buryo bwose. Guharanira kugira icyubahiro n'ubutunzi bw'isi biri gutuma benshi mu bitwa abakozi b'Imana bari gushyira ubuzima bw'abandi mu kaga kazatuma barimbuka. Ntawavuma uw'Imana yahaye umugisha, ariko umunyamugisha atabaye maso ngo yirinde yagerwaho n'ibyago ndetse n'urupfu. Inshuti zose dufite si iz'umugisha, tugenzure neza mbere yo guha abantu ikaze mu buzima bwacu. Aho dutumiwe hose si ngombwa kwemera ubutumire igihe cyose, cyane igihe tudahuje kwizera. Mbese Imana ihuriyehe n'ibigirwamana? Icyaha gikoze isoni, kandi iyo kitihanwe gitera urupfu. Dushobora kwirinda icyaha, ariko ntitwakwirinda ingaruka mbi zacyo. Uwiteka dushoboze kuba maso, kuko urugamba rugeze aho rukomeye. Uwiteka dushoboze kugira amahitamo meza azatuma tudatsindwa n'uburiganya bw'umwanzi.